Ya ta nyine ba nyene babonye ukuntu twashinguye Donati. Babona n'abantu buri ababatabaye na iki baravuga ati ba abantu bafite amafaranga. Yo. Ewe. Mushiki wa Donati we ameze na umugabo we amaze gutaha. Nari maze kuvugana na mukuru we uriya wo muri Uganda mbwira ngo agiye kugenda. Ni arangiye guhaguruka. Wari i Kigali we sinzi niba ariko yakubimenya yanabimenya. Nibwo nari nyitaha nyine mwiza mbona aranyandikiye ati tumeze nabi bandoganye n'abantu 30 ubushera nyine babakirije. Numva se wowe urumva ni ibiki? None ndumiwe ni ukuri kw'Imana. None ubu ngubu twakora iki? Ndababaje nuko nangira mbabaje. Mbonye ko abantu bakundanaga. Pastor Théogène na Donati barakundanaga. Kuryoro bacamo ni bimwe. Byose ni bimwe. Ibiri gusigara ku miryango yabo basize n'ubundi byenda kumera nk'aho ari bimwe. Ndababaje. Ndababaje cyane. Igitaramo cyari kiri i Rusororo. Cyari kiri kwirimbira. Icyo cyari kiri igicumbi. Induru zikurikiye icyo gitaramo niyo marira akurikiye kiriya gitaramo cy'igicumbi. Sinzi impamvu zino nkuru ziri kugenda zihererekana, gusimana ize kudufasha irengere bano bavandimwe. Ngira ngo muribuka ko duheruka igicumbi tugiye gushyingura Donati, kandi yaherekejwe neza. Bari muhari ndagushimira cyane. Ntabwo natekerezaga ko uri buze. Pasiteri, nzi ko ubutumwa hari ubutumwa wohereje. Ntabwo nzi ko hari ubundi butumwa wakiriye uri buze. Hari ubwo nohereje, hari n'ubwo nakiriye, kandi bansabaga ko babubona. Kwa kenshi nkunda kuba nagikora ku mugaragaro kugira ngo kitanzanira ibindi. Rero numvaga ko ngomba kubutambutsa nk'uko nabisabwe, kandi nanjye numva renda ntago Donati nari muzi birambuye. Ariko nkurikije abantu bagendaga bamumagara, dore ni impfubyi, Pastor Théogène we yakinguwe neza, ariko hari abanze kumushyira icyo batamuzanye i Kigali ngo ashyinguranwe nawe kubera iki. Ariko jye umaze kubona ishyingurwa rya Donati, numvise nta mpamvu yo kumuteranya na Pastor Théogène ngo babashyingure hamwe. Yari afite amateka yihariye, aho igicumbi niyo yakoreye umurimo w'Imana bari bamuzi. Kandi ashimira Abanyakigali baje na ADEPR yari itanze uko ushoboye kwabo, baramushyigikira arashyingurwa. Rero tunashimira n'abariya n'urugaga rw'abafite ubumuga, abana n'ubumuga. Yes, irakipe n'abafite ntagara abana n'abafite. Yego, abafite ubumuga umuntu abana n'icyo ashaka. Yego, barabihinduye. Yego, nabo turabashimira ko bakoze ikintu cyiza. Ashimira n'abapasiteri baho, narahageze ndisanga. Yego, urumva rero mu by'ukuri n'umuryango wari wababaye. Bakuru be urabona ko aho nanicaye twe twicaranye, buriya nicaranye nabo, nicaye bakuru babiri bari banyicaye iruhande. Ndabyibutse kuko hameze nko hasi ko hejuru bahari hari ba potre na ba bishop, ntabwo rero twabuze mu mwanya twebwe. Abapasiteri mujya hasi, abapasiteri tujya hasi. Nakiri inkuru rero y'inshamugongo, ni inkuru mbi nakiriye ivuye igicumbi. Mu gitondo cya kare nazindutse mvugana na mukuru wa Donati nyakwigendera witwa Mafieri. Turi kuvugana ambwira ko mukuru wabo uba Uganda agiye kugenda, hari akantu yari yampaye ngomba kumutunganyiriza. Nuko ngomeza kuvugana n'uwo mukuru we, ngira ngo namukanya bunjye kwitaba telefone ye ambwira ko ageze Nyabugogo, ndi guhamagara abantu bari mu rugo kugira ngo babimugezeho. Telefone icitse ye, dusoje kuvugana nakindi telefone, ngira ngo abantu wenda barabyumva, nakindi telefone impa makuru yuko abantu 30 na mushiki wa Donati bose babarogeye rimwe, babarogeye mu bushera. Abantu bari baje kumuyagira, kubayagira, bari baje kubafata mu mugongo, bose babarogeye rimwe. Ndetse ngo icumi muri abo niba bose bari mu bitaro. Mushiki wa Donati we ngo ameze nabi cyane, ni amaseromo.
none se uburozi ubujyana kwa muganga tabwo wabimenya none se ryo tsinda ry'abantu 30 niba bazanye ubwo burozi cyangwa baje kumuyagira bajya kubugura ahantu barabuzana bari bwo babaha ni ibintu kugeza amagenga nta gusobanurira ariko ndi gutekereza ko ngomba kujyayo n'ubundi kubatabara kuko turacyakomeje kubatabara ni nabwo bona nayo makuru turi buze kuyamenya rambuye ya byose bwa nti ariko ubushize ndibuka tujya gutanga ira nkunga ndatekereza hari umuntu wamaye nkunga arambwiye ati wihe mushiki wa Donald ndanyije ngezeyo nicaye mu rusengero kumva umwuka ntanyemera kwiha mushiki wa Donald wenyine yego ndavuga aba bantu n'abavandimwe ni murumuna wabo ndavuga jyewe ndashaka baze nyabahere rimwe bayisaranganye ndakeka ko hari abantu twari turi kumwe mu modoka dutaha nabwiye nti byanga bikunda izi mpano bari bahabwa haraza kubamo induru ntago zibasiga amahoro ibi byose ushobora gusanga ari ishari batekereza ko bafite amafaranga n'ibi nabyo nubwo ni ugushinyagura hejuru y'umuntu wamaze kwigenga bashobora kuba bitewe n'uburyo ki Donat yaherekejwemo ndetse wenda n'uburyo ki wenda twahageze ku munsi wa mbere twabatabarije abantu batekereje ko babonye amafaranga menshi y'umurengera bakaba wenda bishobora kuba byanaturuka naho ngaho avuga uti aherekezwe kuriya buri abafite amafaranga bigatuma avuga uti reka nabona moto bisasika kandi abanyacyaro ko two tunorana tugira cyane yo birababaje ariko abantu 30 kunywa ubushera izi ni za mbaraga z'umwuka w'ishyari kandi uva kuri satani nawe ushaka bugisasira ariko gusa turabasengera kugira ngo Imana ibafashe be kugira Imana ibarinde be gupfa twe gushyingura ngo dusubire tujye gushyingura ni ukuri uyu mushiki wa Donald turamusengera Imana imufashe ntagire icyaba arokoka rame ariko n'abantu bagira ibitekerezo nk'ibyo rwose bagerageze babikureho igaye rwose ntagara umuco mwiza ntagara umuntu natekerezaga nari maze iminsi ntago byankundiye kujya gukurikira iyo nangize akabazo tari ngoma kuvugira ngaha hanyuma natekerezaga ko nzajya kuganiriza mushiki wa Donat kuko na ubuzima nasanze babamo ntabwo bworoshye kuko busa n'ubwo abana njya gukorera ubuvugizi numva ndifuza kuzajya kumuganiriza kugira ngo turebe ko n'abantu wenda badukurikira bashobora no kumushaka kumuhana igishoro akajya gukora nari maze imizi ndi kubitekereza ko nzajya ya ubu noneho ubwo reka umutabare n'ubundi umuntu dusaba tumenya gutabara mu gihe umuntu ari mu byago bamufashe kandi ariko n'ubundi ntabwo zakubuza kubyishyura icyo nzi icyo tugiye gusenga ntabwo ari bupfe duhagare ku nkuka w'urupfu no kujya ngo umukurikize musaza we izo ni imbaraga ze nziza abadayimoni zo gukenya zo kwiba abantu mbega inkuru mbi we abantu ntabwo barakira ko umuvandimwe yapfuye yatashye none nabo bahise bisanga mu bitaro ariko uwo muntu yari yabapangiye itekereza mu kivunge kuko ntabwo uzamenya umwanzi wawe aho aherereye umwanzi agenda yo agenda muri benshi ndibuka tujya gutura dusohoka muri morgue baratubwiye ngo sibye abanyamakuru n'imodoka itwaye serikeye niwe baca muri iri rembo abandi uce mu irembo rikuru kugira ngo aba barwayi bari mu bitaro bafatiriwe ubwishyu batazajya batagira gute batahanyura bakagendera mu gihe iri nk'abajya gute gutabara urumva rero n'umurozi nawe yaze mu gihe iri nk'uje kuyaga nk'uje gusura ariko afite indi bimugenza Imana iturengere Pastor bintu birantangaje birambabaje cyane birababaje umushiki wa Donatunga ameze nabi cyane ni ukuri birababaje biteye n'agahinda pe biteye agahinda birababaje nta n'icyo umuntu yabona yavuga birarenze
birarenze rwose tababaje mana nyagasani buko turaza gushyiraho nimero ya mushiki wa Donat n'ubundi kugira ngo abantu bakomeze bamufashe bamutabare ndetse nibishoboka bamugereho kwa muganga kuko pasi ni ukuri biragoye pe biragoye kumva umuntu nta kirisito urumva abantu bari bakiza kumufata mu gongo urumva nta ntibari bagatora imbaraga zo kwakira ko babuze umuvandimwe none kandi ngo niwe Donat yakundaga cyane yajyaga aho se yaramukundaga disi ariko bajya no gusa nta wundi mushiki wabagira uri urumva ko aragakobwa kamwe mu bahungu bangara yo nokuri Imana imuhagarareho kandi murinde komeze tudufatanye n'imiryango yabo bose babuze ababo kugira ngo Imana amore komeze bandike imbaraga yashoboze abantu bari kutureba wenda muri iki kiganiro niki kintu wababwira bashobora kwigira muri ibi bintu kuko biteye ubwoba ngiye bino bintu nuko ni ibintu bagomba kwigiramo cyambere no kumenya ko hano hose umwanza ahari arekereje kandi ari warakora kumugaragaro ntabwo ahuliki asinziri aho tatekeza ku mwanzi wa yaca ni wacu kandi umuntu wese amenye ko icyo ugezeho hari abantu badashaka kukigeraho hari abantu badashaka ari cyo ugeraho barwanya iterambere ryawe barwanya icyo ugezeho abumva bakuri gisa rwose rwose mube maso mwirinde ku mwanzi ntabwo atuje akugeza arashaka kakwake niwanga kakwa akugambanire niwanga kubivamo agusenya umutima gusenya umuryango akwangiza gukureho zo nimbaraga z'umwanzi zo kurimbura kere pasite ibi bintu ngiye birimo biransha nyuma yo guherekezwa neza kuri pasite Théogène yugwekezwa neza abantu bagatabara umudamu bagatabara umuryango usigaye nibwo twase tubona umuryango uvuga uti yaratwirengagije bamwe bagatekereza ko wenda bashobora kuba baje gushaka amafaranga abandi seti bakayoberwa wenda icyo shaka abandi bakavuga uti yarabeshye ariko tubona ibintu bisa bityo bimeze nk'ibije gukora mu nkovu yabasize y'umudamu n'abantu none uyu munsi biri kugenda bikurikirana n'ubundi still habanza Pastor Théogène hagakurikiraho Donat none urebe nubundi n'umuryango nabo hajemo ikindi kibazo none se ibintu ni ibikibazo nyina ni zambaraga zishaka kugira ngo zigukure zikubuze iterambere neza Pastor Théogène we mu mezi mu myaka itatu ntiyarageze mu gihe cyo kumva kwa nezere ubuzima yego akivaho n'abandi nabo tugabane n'abandi nabo baraje ntubirye nawe upfe ntubirye nari bupfe napfa n'uri ntago bimujyaho atekereza ko uko batabaye Donat yabatawe Théogène atari ko waramutse apfuye atari ko wanamutabara iyo se satani nacyo cyamuzanye sibye kwica no kurimbura kandi ni umunyeshya ari kuva mwitangira kugeza arimbutse ni umunyeshya mbega ibintu mbega ibintu biwe nta kindi kiba kibiri inyuma ndebera induru ndebera n'amarira bikurikiye bano bantu birababaje biteye agahinda teagahinda uburyo kibaherekejwemo neza ntago byare bikwiye rwose byari n'ishema yuko uwanyatabaye ataguye kugasingwa gumaho nge nkongoro zimurye aratabawe imiryango yabari ikennye ntawe ari kubasha kwigondera isanduka ariko ibaye bihinduka induru bihindutse rwose ntago rwose bwiga niyo mpamvu mwira abantu mukeneye kugira agakiza nubwo uraje umbwira ute se bari abantu ko batanze ubushera ntibasengaga nta muntu usenga ukora biriya nawe nta muntu usenga nta muntu ukunda Imana nta muntu ufite agakiza watekereza kuzana icyo kunywa akagishyira mu buruzi uri umupagani wabikoze yose ni umupagani ngo wanga mwene se ni umwicanyi uramwangira iki wamuretse akabaho ko ejo utazi umwana wawe uko azabaho ko duhemukira abo tubyara yababaje nuko nangira mba mbonye ko abantu bakundanaga Pastor Théogène na Donat barakundanaga ko ibyo baro bacamo ni bimwe byose ni bimwe ibiri gusigara ku miryango yabo basize n'ubundi byenda kumera nkaho ari bimwe yababaje cyane igitaramo cyari kiri
irusororo cyo cyari kiri kwirimbi cyo cyari kiri igicumbi induru zikurikiye icyo gitaramo niyo marira akurikiye kiriya gitaramo cy'igicumbi ya mana itubabarire kandi nawe ukurikiye ukomere kugira ngo twihanganishe umuryango nubwo ibingi bitwa icyo dusabwa dukeneye kongera ibihe byo gusenga tukagiye cyo gusenga tugasenga kuko n'ibintu biteye isoni n'agahinda ya aya ni amakuru rero twakiriye duhawe numwe mu bantu babanye na Donat cyane kuko umugabo we barabanye bakira abasore na nyuma yuko babanye barakomeza barabana yari inshuti ya bugufiya cyane kuko ni nawe umuryango we wambwiye ubashe kubagira urumva n'umuntu wa bugufi bwabo ni nawe watujyanye iyo tujyeyo bwa mbere wagiye kutwereka umuryango turaganira kandi tunashimira n'abantu bafashije uyu muryango wa Donati kubwo kugabira biganiro twagiye gukorera hari ahantu Imana ibahereza umugisha cyane niyo makuru aduhaye nawe ntabwo aragerayo niyo makuru bahise bamuhamagara bamubwira uti bigenze gutya na gutya no kubigenze natwe duha amakuru atubwira uti nyaboneka fitari n'umutabare dore bigenze bitya nyuma y'iki kiganiro tugiye kugerageza dushaka ukuntu twagira igicumbi kugira ngo tumenye uko bimeze tumenye icyo twakora turajyana n'umushumba kugira ngo burya ni sengesho n'imbaraga z'umushumba nazo ziba zikeneye abantu nkariya kuko ngomba kujya tukajya kubasengera n'ukuri tugakubitiza imbaraga tugasenga umukoburozi nubwo abantu babarogora ariko dukeneye no kubasengera n'ukuri kandi nanjye nditeguye ubushobozi buboneka ya ngaye nguko rero pastor ka tubwire ba ino miryango yombi kumese kwihangana ari umuryango wa madame Théogène n'abana bihangane kubwiyinduri ikurikiye guherekeza dadi wabo tubwire n'umuryango wa paste wa Donat bihangane kubw'aya marira n'aya marozi akurikiye umuntu wabo turabimenya amarozi ntabwo yemerwa muri leta mu mategeko ariko abantu bararogana cyane bararogana ubugenda no makote kandi ukoroga bayambaye neza n'ukuri murakoze murakoze cyane ubwo abantu bari badukurikiye ubwo turaza kongera guhurira igicumbi yego tubaha tureba uko bimeze tubageraho kugira ngo tunashakishe n'ikintu twakora kugira ngo tubatabare bafashwe bavurwe ngira ngo mwarahabonye mwarahabonye bavuga ngo twabuze n'ibirebe byo kugaburira abantu baje kukiriyo twizeye ko babona ubushobozi bubavuza abantu bakana gutyo bose yego ago byashoboka ubwo n'ugutabara vuba n'ugutabara murakoze cyane rero nimero za telefone turaza kuzishyira ku kiganiro za mushiki wa Donat kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza cyane mugira amahoro y'Imana ni Impembero TV urugendo TV ndetse na Pastor Fanny Official turabakunda ciao ciao.